Makuru ni meza, murakoze kunyifuriza ikaze. Nishimiye kuba ndi hano. Ya, mufite match na Sudan ku munsi wejo. Mumeze mute muri groupe kugeza ubu ngo? Tumeze neza, nekeza yuko n'imyitozo ya nyuma uburyo abakinnyi bari bameze, nekeza yuko bitanga icyizere yuko match yejo izabimeze neza. Djihad amaze iminsi mu kibuga, bavuga abantu bavuga bati ntabwo akina ku mwanya wo gukina byaranze. Umeze gute? Byagenze gute hariya carrière yawe urimo urayerekeza he? Umeze gute twibwireho. Mbonekereza yuko ubu ngubu turi focus cyane kuri national team. I think ko ibyerekeye club yanjye maybe twaza bivugaho after iyi national team, maybe tukabiganiraho kuko ni story ndende. So maybe it's better ko now we focus on the national team games and then ibindi byanjye personal tukaza bivugaho next time. Ubushize coach yaje gusura mwaganira iki muri rusange ikipe y'u Yo mtuza yaje kunsura ari mu Bubiligi birahurirana amasaba ko twabonana aza kundeba kuri ekipe turaganira bisanzwe aza kureba imyitozo bisanzwe byari kuganira bisanzwe nk'uko ushobora kuza mu Bubiligi ukavuga ati ariko hano hari Djihad reka murebe musuhuze nekeza yuko byari muri your way na yindi way iri yindi nibyo ngibyo nabindi.